bakristo bavandimwe Kristo Yesu akozwe uyu mwanya tugiye kuzirikana twifashishije ijambo ry'Imana ubuhungiro nyabwo ushobora kubura mu kigeragezo ushobora kubura mu ntambara runaka ushobora kubura mu muhamagaro ugoswe n'ibigeragezo bitandukanye ushobora kuba uri mu burwayi ushobora kuba ugeze ku kigero cyo kumva wanze ubuzima Yesu arakubwira iki muri iki gihe cy'ibigeragezo urimo arakurangira ubuhungiro nyabwo reka rero tuzirikane ubuhungiro nyabwo twifashishije ivanjili ya Yesu Kristo uko yanditswe na Matayo umutwe wa 11 kuva ku murongo wa 25 gushika ku wa 30 ijambo ry'Imana riratubwira riti icyo gihe Yesu yungamo ati dawe mutegetsi w'ijoro n'isi ngushimiye kw'ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi koko dawe niko wabyishakiye byose nabyeguriwe na data kandi nta uzi mwana keretse data nta n'uzi data keretse mwana n'uwo mwana ashatse kumuhishurira nimungane mwese abarushye n'abaremerewe nge nzabaruhura nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya muzamererwa neza mu mitima yanyu koko rero umutwaro wanjye uroroshye n'ibyo mbakorera ntibiremereye iyo ni ivanjili ntagatifu bavandimwe nyagasani Yesu iri jambo atubwiye riratwereka ubuhungiro nyabwo abantu bakeneye muri iki gihe ubuhungiro dukeneye nta bundi ubwo buhungiro ni ukwiringira Imana akaba ariyo duhungiraho Yesu ati nimungane mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro nge nzabaruhura Yesu ni muzima bavandimwe Yesu araduhamagara ngo nimungane nuko hari ikintu atubikiye hari ikintu atuzigamiye uwamusanze ntajya ataha amara masa hari indirimbo tukunda kuririmba ivuga iti ninde waje imbere yawe wa mana we angataha atakubonye wa mana we n'umwe waje imbere y'Imana ngo atahe gutyo ninde wazanye ibibazo wa mana we agataha utamusubije wa mana we ninde waje imbere yawe wa mana we agataha utamukijije wa mana we ninde wazanye uburwayi wa mana we agataha utamukijije wa mana we ninde wazanye agahinda wa mana we agataha utamuhojeje wa mana we ninde wagiye imbere y'Imana agataha itamugiriye neza reka mbabwire ikibazo dufite kenshi ntiduhungira ku Mana ahubwo duhungira ku bantu kandi se abantu bo bimereye gute ereka guhungira ku bantu ni uguhungira ku bahunga ntabwo dukwiye guhungira ku bantu kuko nabo bari guhunga bafite ibibazo ntugahungire ku muntu ngo umushyiremo amiringiro yawe kuko uko ufite ibibazo nawe niko afite ibindi Imana rero yo ntabwo tuyihungiyeho tuyihungiraho nk'inyabibazo ahubwo tuyihungiraho nk'igisubizo cy'ibibazo byacu byose Yesu kandi arongera akatubwira ati nimundebere ntabwo guhungira ku Mana byonyine bihagije
ahubwo imana iti ni mundebereho kuko ngira umutima uga neza kandi ngatuza ni mwikorera umutwaro wanjye kandi mundebereho Yesu nawe aragusaba kujureba ku musaraba we ntabwo dukwiye kujya dushaka ubuzima butagira ibibazo ibubaho ndaguhakane Yesu aragushishikariza kwiyakira nongere mbisubiremo umusaraba uremera kurusha iyindi n'umusaraba wo kutiyakira nongere mbisubiremo umusaraba uremera kurusha iyindi n'umusaraba wo kutiyakira niba utari wiyakira uri mu mazi abira niba utari wiyakira hinduka wakire ibyakubayeho uragira amahoro Yesu rero tumureweho byadufasha kwiyakira reba umusaraba wa Yesu kuba yarabambwe ku musaraba ntagaruka Imana yari imwanze Yesu yarababaye kandi ari Imana njyewe ndinde wo guhunga ububabare Yesu yagize inyota n'inzara ku musaraba wowe uri icyegitangaza ku buryo kumva ko wagize inzara wagize inyota ubuzima burangiye Imana yakwibagiwe None si Imana yibagiwe umwana wayo ku musaraba Yesu ni Imana kandi yari kumwe n'Imana ku musaraba ntabwo ibigeragezo n'ibibazo turimo byakagombye kukwibagiza ko utari wagera ku gasongero k'ububabare umuntu wageze ku gasongero k'ububabare ni Yesu ndetse ujye urebera kuri Yesu ugendere urebere no kuri Bikira Mariya kuko Yesu yahetse umusaraba we ku rutugu umubyeyi we uheka ku mutima Yesu ati nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho kuko ngira umutima uba neza kandi ngatuza tumugendereho twakire ibyacu tugiriye umusaraba wa Yesu umusaraba wa Yesu ntukagugushe kuko Yesu iyo tumuhungiyeho umusaraba twikoreye arawudutwaza Yesu adutwaza umusaraba kandi agatwara aharemereye Yesu adutwaza umusaraba kandi agatwara aharemereye Kristo Yesu akuzwe bavandimwe ndababwiza ukuri Yesu ati nimundebereho jya ureba umusaraba wa Yesu uzirikane ko Yesu yemeye ububabare bwe akabwakirana icyubahiro ndetse na Bikira Mariya umubyeyi we mu bubabare bwe araho atubwira ati Bikira Mariya yakiranye umurambo w'imfura ye kandi awakirana icyubahiro jya wakirana icyubahiro amagorwa kura nayo Bikira Mariya ikibeho yaravuze ati umwana wa Mariya ntatana n'umusaraba ntatana n'ububabare zirikana ko atari uko bizaho kandi rero iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira muvandimwe ntitugashake kugera kuri Pasika tutageze kuwa gatanu mutagatifu hari abantu usanga mu buzima bwacu dushaka Pasika kuri Pasika no munsi w'ibyishimo turi kuririmba indirimbo za Pasika ngo yazutse ariko hazuka uwapfuye Yesu uko yagendaga asatira ububabare bukomeye niko yabaga rero gusatira ikuzo rihanitse nta gusimbuka rero wa gatanu mutagatifu niba uruzi uri mu bubabare none uri ku wa gatanu mutagatifu yewe uragera no mu mva ku wa gatandatu ariko uzirikane ko uri kumwe n'Imana bitarangiriraho Yesu wizuye mu bapfuye Yesu wazutse ubu ngubu izuka rye ni ryo riduhamiriza ko ibibazo turimo bitazaduhitana umunsi umwe azaza dukure mu mwijima araje agutabare araje ntabare araje akugaragarize ko nta mvura idahita Imana yacu ifite ubushobozi kandi rero Imana nta nubwo buryo iba yarangaye niba tunyura mu bigeragezo bingana gute ntabwo iba yarangaye ibyo urimo uyu munsi ntabwo Imana yashanganye icyumba ibihe wowe hari ubundi yagombaga kubiha ni ibyanjye ibigeragezo ndimo uyu munsi ni ishuri Imana gamumu ni umutoza mwiza ntabwo umutoza ashobora gufasha abakinnyi be abaha imyitozo yoroshye ugomba kuba ari imyitozo ikakaye buri Imana nitunyujije mu bigeragezo ntabwo ibitwanze ahubwo ibiri kutunyuza mu myitozo ikakaye
kandi urabigororerwa nta muntu w'umusirikare ujya uhabwa ipeta atanyuze mu rugamba rukomeye imisaraba ibibazo dufite intambara uko tuzitwaramo Imana iratugororera byanze bikunze ukagaragare mu maso y'Imana nk'ikigwari ahubwo ujye uhorugaragara nk'intwari emera umusaraba wawe ijya kera umusaraba ni nawe uheka igisubizo nababwiraga ko uwa gatanu mutagatifu atari uherezo ry'ubuzima iherezo ryacu ni pasika n'inzuka benshi rero dukunda ibyoroshye imana idusaba kwikorera imisaraba yacu ni mungane mwese abarushya n'abaremerewe nge nzabaruhura ikorera umusaraba wawe buriya umusaraba wawe akenshi ni nawe uhindukamo igisubizo cy'ubuzima bwawe ibikugoye none nibyo Imana izahinduramo ibyishimo buriya umugore atari yagira ibise ngo ababare ntabwo yabyara ububabare tugira buhwanye n'ibyishimo tugira akenshi ibyishimo bije mbere nyuma bikurikiye ububabare biba biri ku kigero cy'ububabare twahuye nabo niba wababaye cyane burya ibyishimo ububabare umubyeyi yagira ari kubise ibyishimo biza nyuma yo kubyara biba bijya biruta kure ububabare bavandimwe ntukange ububabare Bikira Mariya ikibeho nawe yabonekeye ntiyabashishikarije gutwara umusaraba gusa ahubwo yabashishikarije no kuba abantu bihanganira ububabare Bikira Mariya yabwiye Matariya ati umugore utwite akagira ibise aramutse atabyihanganiye bishobora kumuviramo kwica n'uwo atwite ibyishimo umwana agira kuvuka neza k'umwana ameze neza aruhutse nta bibazo agira abiterwa n'uko nyina yakiriye ibise rero ushobora kuba ufite ibise ukibagirwa ko ibyo bise nyuma y'ibise hari umwana ukajya kundi ukadimbagura ukagira gute bigatuma ahubwo na bya byishimo wari ugiye kuronka ubibura jya ukomeza wihangane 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 kugeza Yesu akweretse ibisubizo bya nyabyo muvandimwe hari inkuru bajya bavuga y'abantu bananiwe kwakira umusaraba no kwiyakira bakabihomberamo burya Imana ikunda abantu bakira umusaraba ikunda abantu bayiherekeza bashikama umunsi umwe Yesu yagendanye n'abantu hanyuma ari kumwe n'intumwa ze arazibwira bati tugeze ku musozi kandi kuri uwo musozi tugiye kuzamuka umusozi ndabasaba ko buri wese yikorera ibuye ridufasha kubakira umukecuru uri hejuru y'umusozi abantu barahurira batari ko Yesu urabona inzara iratwishe urabona ukuntu tumeze none udutegetse gutwara amabuye ariko bamwe baramwumvira barayikorera buri wese bamwe bikorera urubuye runini abandi bikorera gato abandi baravuga batuzabaze ntabyo kugenda nikoreye amabuye muri iyi nzara barazamuka ariko Yesu yari yateganyije kugira icyo abakorera ngo baragenda rero bashyitse kuri wa musozi hejuru ngo Yesu arababwira ati noneho rero abantu bakiriye amagambo yanjye ngiye kubagororera ati buri wese nafate ibuye rye arangije ngo ategeka ko yamabuye ahinduka umugati babandi batikoreye nibo batangiye kumumerera n'abati kuki utara batubwiye ko hari abantu ufite ryo kuza kuyahindura umugati baravuga bati nta iyo utubwiye natwe twari kwikorera abikoreye ibibuye binini barishima bakavuga bati mana urakoze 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 cyane abikoreye uduto ati iyo tubimenya tukikorera binini bivuga rero imana umusaraba wikorera uko ungana ntukaguca intege ntukababazwe nawo ntukavuga ngo kubera icyo yatwaye gato hari igihe abari bikoreye ibibuye binini barimo bareba abari kwidegembya nta buye bafite bakavuga bati nimwe muhirwa kandi imana hari icyo yari yateganyirije abikoreye ibibuye biremere umusaraba wawe utwarana icyubahiro utwarana imbaraga imana izaguhemba muvandimwe nuko rero
babantu baravuze bati ubu noneho yaba imana ari tugiye tukongera tukikorera amabuye murewe ngo turayashigura nuko rero kwako imana ibizi biri mu mitima yacu bageze ku ahandi bazamuka umusozi heza bavuga ati nimwongera noneho mwikorera amabuye babandi batayikoreye ntibavuze ati dufite inzara barikoreye binini baravuga bati urangiye kongera kuyahindura ashyitse ku musozi batonetswe batangiye kuvuga ati aho ubu tugiye kurya amabuye tugiye kurya imigati yahindu y'amabuye yahindutse umugati yezu bagiye kongera dukorera umuti mu mvugo y'ubu harangiza arababwira ati mufate bya bibuye byose mubisunika isubire iyo bivuye kubera ko ibyo bari bakoze ntibabikoranye urukundo ni ku nyungu zabo imana ntikunda umuntu wikorera umusaraba ku nyungu nta kiguzi cy'umusaraba nta kiguzi cyo gukorera imana imana iduha ku buntu ibyo iduha byose ntabwo ari uko hari izo tuba twakoze gihambaye ntacyo twakora ngo twumve ko ibyo imana idukorera iri kutwishyura ibyo twakoze twese dutungishije ubuntu bwayo gusa abayikorera irabahemba pe nta muntu imana ijya yambura imana nta muntu wayikoreye yambuye nta n'uwayikoreye yanze guhemba ariko ibyo dukora ku birebana n'umusaraba tujye tubyakirana icyubahiro turebera kuri nde kuri nyagasani yezu yashoje agira ati koko rero umutwaro wanjye uroroshye n'ibyo mbakorera ntibiremereye muvandimwe yezu ari kumwe nawe uriya mu mateka yezu yagiye agaragaza ko abantu abaruhura yezu abantu bari bari mu bigeragezo bikomeye bari bikoreye imisaraba yagiye abatabara abatagatifu bakomeye by'umwihariko uyu mwanya reka nkubwire mutagatifu lewonsiya yahuye n'ikigeragezo arwara indwara ya kanseri iramushavuza iramurya imutera kumva ko imana yamwibagiwe arangije akora urugendo mutagatifu asenge imana yisaba gukira abona ntakize uwo mutagatifu yaje gufata icyemezo birumvikana ko yabaye mutagatifu nyuma yo gupfa avuye muri ubu buzima yaje lewonsiya yaragiye ajya kwiyahura ngo kugira ngo yivumbure ku mana ko itamukijije kandi yarayikoreye arivumbura ageze imbere mu gitondo agiye kwiyahura akubitana na yezu aramubwira ati leonce waramutse leonce ngo ni umujinya mwinshi aramubwira ati mbane hinduru ntacyo umbwira wowe reka niyahure ntabwo nkunda washatse kumva reka mfe ndebe icyo wunguka imana iramubwira yeza aramubwira ati ariko leonce waciye bugufi ukanyumva leonce ya mwana wanjye ntega amatwi ntabwo mpanga leonce ya ndagukunda imana iramubwira iti mwana wanjye ngiye kugusaba ikintu kimwe leonsiya yumvira yezu aramubwira ati ngaho reba ku mutwe wanjye arebye ku mutwe asanga ngo hatamirije amahwa menshi yezu aramubwira ati leonsiya ushobora kubara aya mahwa yose ari ku mutwe wanjye yezu icyo kibazo leonsiya amubajije atangira arabara abonye ari menshi aramubwira ati yezu kuyabara byanze ni menshi yezu aramubwira ati reba mu musatsi wanjye weyura ahantu nkweretse yeyura mu mutwe wa yezu arebye ahantu yeyuye asanga ari kududubiza amaraso yezu aramubwira ati aho hantu uri kubona ari kududubiza amaraso n'agahwa kamwe nakuye mu mutwe wanjye ngashyira mu wawe narebye mu bantu bose mbona ni wowe wenyine ushobora kunyitangira kubera icyizere ngufitiye n'urukundo nkugiriye ntabwo ububabare ufite wabutewe n'uko nkwanga ni icyizere n'urukundo ngufitiye kuko nzi ko uri mu bankunda kurusha abandi naguhaye kariya gahwa ngo ukantwaze kuko ureba nanjye amahwa ari ku mutwe wanjye ntagire uko angana yezu abwira leonce ati noneho leonce reba ukuntu agahwa kamwe kagusashije urebe nanjye amahwa ndi ku mutwe singuteye kwiyahura hitamo ngirira impuhwe wakira agahwa kanjye cyangwa usubiza agahwa kanjye nkagumane leonce yarebye yezu ukuntu nawe ameze n'umusaraba yikoreye n'amahwa muri ku mutwe aravuga ati yezu umve burya warashize nk'uko bidashoboka burya warababaye amahwa angana gutya kuri ku mutwe none agahwa kamwe ngewe niko kandembeje nuko bidashoboka ubu mpaye n'aka kabiri asubirayo amate siniyahuye kubera ibyo mbonye yezu nawe warababaye leonce yasubirayo
kuva uwo munsi ntiyamenyeye igihe kanseri ye yakize. Aleluya. Yezu ni muzima. Yezu iyo wakiriye umusaraba wawe, iyo wakiriye ububabare bwawe, iyo umubwira ngo ndabyemeye nyagasani, nemeye ububabare kubera ikuzo ryawe, nemeye ko kubabara kuko nawe wababaye, araza akagutwaza ntumenya n'igihe wakiriye. Uko Yonse yatabawe niko n'abandi dutabarwa buri munsi. Yezu agenda dukiza, Yezu agenda dutabara. Ntakagire rero umuntu wibwira ko Imana yahagaritse imirimo. Dieu est toujours à l'œuvre. Imana irakora buri munsi, ikora buri saha, ikora buri segonda, ikora buri siyezi. Ntukagere mu bigeragezo ugeraho uvuga ngo Imana ishoboye iby'abandi, ibyanjye byarayinaniye. Imana ishobora byose n'ibyawe birimo. Hari umuntu wigeze ujya kwa Yezu nyir'impuhwe mushaka, yitegereje isaha, hari isaha ishushanyije muri shapeli ya Yezu nyir'impuhwe mushaka, haranditse ngo tegereze isaha y'Imana wihangana. Icyo gihe rero yarazaga agasenga katakambira Yezu, yarangiza agasanga ku isaha handitseho ngo tegereze isaha y'Imana wihangana. Noneho umunsi umwe umujinya uramwica kubera ko cyari igishushanyo rwa taske. Imana isaha yayo nayo irasekeje. Sinabonye aho bahereye bandika ngo tegereze isaha y'Imana wihangana, simbona urushinge rwa kiriya gishushanyo ruhora hamwe. Izagera ryari niba urushinge ruhoraho narusanze kuva umunsi nza bwa mbere? Arito tomba ati mana isaha yawe irarwaye, ntiri ku gihe, ntiva hiri. Umuntu aramubwira mu bari baje gusenyera ati wa muntu wavangiwe, uceceka ureba abantu bari gutanga ubuhamya bw'ibyo Yezu yabakoreye, nibwo umenya ko urushinge rw'Imana ruri gukora. Uceceka ureba abagore bari batwite inda zaraba zingamiyo, baza gusenga Yezu nyir'impuhwe akabaha urubyaro. Ubucece kureba abantu batanga ubuhamya bw'uko babuze urubyaro bakarubona, nibwo umenya ko isaha y'Imana igikora. Urushinge rw'Imana ntiruhora hamwe, rurakora, rurazenguruka. Ntureba urw'igishushanyo, ahubwo ureba iby'Imana ikora, ibyo ikorera mu bantu. Yakoreye murumuna wawe ibitangaza abona diplome, yakoreye abavandimwe bawe ibitangaza babona akazi. Iby'Imana yakoze ni uko urushinge rwawe rwahoraga rukora. N'urwawe rero urushinge rw'Imana nawe ruzagera iwawe, kuko tujya turirimba ngo nubwayicecekera isaha y'abayizi igihe cye kigeze nibwatabara n'ingoga. Imana y'igihe cyayo kigeze irakora. Tegereza isaha y'Imana wihanganye, kandi uhungire mu Mana, ukwirwemo neza. Ni nacyo ngiye gusoreza. Niba uri muri Yezu neza, gumamo, jya mu Mana uyihungireho, uyihungiremo, ukwirwemo. Shitani agenda duhigahiga areba ko tutari mu Mana, noneho jyamo, ntitukamere nk'umusore, jyamo ukwirwemo. Umunsi umwe ngo inyamaswa zajyaga zicwa cyane, nako inyoni zaricwaga cyane, noneho ngo umwami w'inyoni nyine Kagoma abwira inyoni zose ngo saa kumi n'ebye uri inyoni zabe yageze mu cyari. Yaragendaga rero, yaragendaga inyoni, yaragendaga Kagoma saa kumi n'ebyiri ikagenda ikabaza ngo nyamanza uri mu cyari? Inyamanza iti ndimo. Nyirabarazana wageze mu cyari? Ati nagezemo. Kiyoni wagezemo? Ati nagezemo. Igeze ku musuri abaza ngo musuri uti karame wageze mu cyari cyawe? Umusuri ati ndimo nagezemo. Ariko umurizo wo wananiye uracyari hanze, umurizo uri hanze. Kagome yayibwira iti mbere wo musuri niwe uri mu cyari ariko umurizo uri hanze, ndakubwiza ukuri pe, ndakubwiza ukuri, ikigushakisha icyo aricyo cyose ntacyo wagikinze, kuko uwo murizo wawe urakuraburiza, uwo murizo uraza kugukururira. Nawe muvandimwe urimo neza, urimo, uri mu Mana cyangwa umurizo wagumye hanze? Nta ngeso ukirimo. Uravuga ngo wahungiye ku Mana ujyana n'ubusambanyi, uravuga ngo wahungiye ku Mana n'ubusinzi urugeretse, uravuga ngo wagiye mu Mana n'imyitwarire mibi
ishari ubugizi bwa nami n'ibindi jamwa neza guhungira mu mana neza no guhungiramo wayigarukiye guhungira mu mana neza n'ukuyihungiraho wicujije ibyaha byawe ukavuga uti nyagasane ngahandaje ngirira imbabazi z'ibyaha nagukoreye ugiriye ineza yawe y'Imana tumaze kwicuza iyo twayisabye imbabazi iratubabarira kandi katugirira neza nawe Imana ikwakire ikugirire neza iguhumurize igukize kandi n'umusaraba wawe uzawukomereho kuko uwo musaraba niwo uzatugeza mu ijuru nyagasani Yezu abane namwe kandi abahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen.